Kanonye mbifurize igitondo cyiza rero igitondo cy'umugisha bakunzi ba TV Duniani Kote. Birumvikana yuko rero tuba tugarutse mu cyitwa makuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko. Ni ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tuba dugikomeje gushinga amatako ndetse no mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo tubabwire uko situation ihagaze. Bwana Kalimba Emmanuel umeze neza? Umeze neza, uraho neza Moses. Nanjye nagarutse cyane kandi twiteretse twimanitse tugarutse mu makuru adasanzwe utasanga ahandi uretse no ku murongo wacu mugari urajwe inshinga no kubagezaho amakuru agezweho kandi yizewe Moses. Yes, birumvikana rero ni amakuru tugarutsemo muri iki gitondo, ndagira ngo tuze kugaruka kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, byaba amakuru ari guturuka ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, byaba amakuru ari guturuka mu gihugu cy'u Burundi. Nyamuneka urabona ko rwose ibintu bishobora kuza kuba bifata intera mu gihugu cy'u Burundi. Benshi batima 23 ko byagenda kose igiye kurasa mu gihugu cy'u Burundi kabisa. Nukuvuga ngo igihari bwana Moses, M23 ishobora kurasa mu gihugu cy'u Burundi bijyana n'imyiteguro ikomeye, bijyana n'ibikorwa byinshi bitandukanye turi kwibonera neza kandi biri guca amarenga yuko M23 neza ishobora kwinjira ndani kwa ndani mu gihugu cy'u Burundi, by'umwihariko mu mujyi wa Bujumbura, nyuma yuko ibitero bikomeye by'indege za drone ndetse kandi n'izindi ntwaro kirimbuzi zikomeje kugenda zituruka muri biriya bice zije kurasa cyane hagati mu baturage batuye mu misozi miremire y'Iminembwe n'ahandi hatandukanye. Yes, birumvikana yuko rero tugiye kuba twinjira mu makuru menshi agiye atandukanye, mbabwira nti rwose mwe mudukurikira muri mu gihugu cy'u Rwanda, mwe mudukurikira muri mu gihugu cy'u Burundi, mwe mudukurikira muri mu gihugu rwose ka Kenya, Mali, Tanzania, Malawi, South Africa, twaye ikaze tubikuye ku mutima. Bari United Kingdom, bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ububiligi ndetse n'Ubufaransa, tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Ni byinshi cyane rero tugiye kuba dukomozaho, ariko kandi tuva imuzi n'imuzingo. Nyemera bwana Kalimba Emmanuel mbabwire zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kwa twinjiramo. Bwana Moses, navuga yuko uri gutinda cyane. Yego, reka mpite ninjira kabisa. Turaza gusimukira mu gihugu cy'u Burundi tubabwire yuko byamaze kuba Gatiranzamba Kanyina Wanzamba ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ubwoba ari bwose yuko rwose iki kibuga cy'indege gishobora kuza kwigarurirwa mu buryo budasubirwaho n'abarwanyi b'igisirikare, by'umwihariko cya Red Tabara cyangwa se M23 ikaba yakomeza kuba yateza umutekano muke hano, kuko ni bimwe mu bice byamaze kugaragaramo yuko biri guturuka indege zikuzengereza abasivile hariya. Turaza kubyinjiramo, uraza kumenya byinshi. Turaza kugaruka ku kijyanye na CNDD FDD na n'ubu kabisa ntago bakiri gucana uwaka, ariko impamvu y'ibi byose nuko batarimo barumvikana ku kijyanye no kuba igihugu cy'u Burundi kiri kwishora mu ntambara ishobora kuzagira ikibazo ku butaka bwacyo. Turaza kubyinjiramo. Turaza kugaruka ku myitozo idasanzwe ikomeje guhabwa FDLR hariya mu gihugu cy'u Burundi, byaba mu ishyamba ry'ikibira ndetse n'ahantu zacu bitoke bafatanyije n'imbonakure. Ariko kandi muze kunyimira tugaruke ku birongo y'imbere ku rugamba no ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tubabwira aho urugamba rugeze, by'umwihariko rwose ahitwa Kamituga niho ubu tuvugana intare zasaramwe zimaze kugera ku muhanda werekeza ahitwa Kindu. Turaza kuba rero tubabwira by'umwihariko uko bihagaze ku mirongo y'imbere ku rugamba. Turaza gusimbukira ku magambo akomeye yatangajwe na Tshisekedi ubwo yari ari mu nama rwose. Nyamuneka by'umwihariko yabiraga i New York, avuga Perezida Tshisekedi yigiriye inama nyamuneka yo kudakinisha jenoside. Turaza kubikomoza ndetse namwe magambo yavuze kandi nashimangira nanone ku rundi ruhande jenoside ahakana yuko rwose itari gukorerwa abanyekongo. Ariko kandi turaza gusimbukira mu mujyi wa Uvira, amasasu menshi yarayumvikanye, tubabwire uko byifashe. Si ibyo gusa kandi turaza kuganira, turaza gukomoza ku makuru menshi akomeje kugenda agaragara yuko rwose ngo icyitwa Pinga ni muri Warikari. Nyamuneka ibitero bikomeye cyane bikomeje kugenda bibaho. Turaza gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye tugende tubapudetinga, by'umwihariko tubabwira uko situation ihagaze, uko bifashe mu bice bigiye bitandukanye, kuko nk'ubu tuvugana Masisi hari amakuru ari kugenda haturuka, Rubero hari amakuru ari kugenda haturuka. Byose turaza kuba tubikomozamo tubiva imuzi n'imuzingo. 5 kuri 5 rero bwana Kalimba Emmanuel, kutari wakora subscribe no kuyikora kugira ngo aya makuru ndetse n'ibiganiro tujye tubibanamo mu buryo navuga ko bwihuse. Twirukanse cyane rero bwana Kalimba Emmanuel, sindi butinde nyimira duhere hano mu gihugu cy'u Burundi. Ni igihugu cy'u Burundi kugeza amaginga ya ku munsi w'ejo nibwo hahagurutseyo indege yo mu bwoko bwa CH-4
benshi baravuga bati igihugu cy'u Burundi noneho cyamaze kwerura kwinjira muri iyi ntambara iri kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kugeza amagingo aweho ibi bintu igihugu cy'u Burundi kirimo kirakora, abenshi batangiye kuvuga yuko biri kugiraho ingaruka, gishobora kuza kwatakwa. Ese koko mu mboni zawe kiraza gukomeza kwatakwa? Ni ukuvuga ngo rero bwana Moses, igihugu cy'u Burundi gishobora kwatakwa mu buryo bukomeye kandi butanasubirwaho. Uti rero igihugu cy'u Burundi gishobora kwatakwa mu buryo bukomeye kandi budasubirwaho gute? Yego. Nk'ubu umutwe w'intare za Sarambwe nyuma y'uko uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rukomeje kugenda rwohereza abasirikare mu misozi yahariye muri za Kiriba, bakohereza abasirikare mu misozi ya za Runingo, bakohereza abasirikare mu misozi yegereye hano neza cyane za Mwezi, mu misozi yegereye umuhanda w'Internationali 12 ugana mu byerekezo bya hariya muri Bukavu, bashaka n'ubundi gushotora intare za Sarambwe muri Bukavu. Igihari kandi gikomeye gihari nuko intare za Sarambwe ubaka kanya imisozi yegereye Sanje ndetse na Remera, by'umwihariko iriya misozi ya Mumosho ndetse na Kamanyora hamaze gushyitswa abasirikare. Kandi warebera no mu ndorerwamo yo mu bice bya hariya muri Sud Kivu, cyane cyane iriya misozi y'Iminembwe, ukareba iyi misozi ya za Warungu, ukareba mu byerekezo bya hariya muri ukareba mu byerekezo bya Nduba, ukareba mu byerekezo bigana hitwa za Kashongerwe, ukikoza mu misozi hano za Mayamoto, ukareba za Dembe, ukareba imisozi hariya za Murenge, imisozi yitegeye ibice byose bya Uvira. Ahangaha M23 yamaze kwagira, kandi wibuke yuko M23 Moses yigize guca amarenga ivuga yuko nijya kugaba ibitero mu mujyi wa Uvira itazarasa muri Uvira, ahubwo izagaba ibitero iturutse mu bice iherereyemo, ariko nanone isatiraho ibitero biri guturuka. Ibitero rero biri kugabwa hariya Sud Kivu n'ahandi biri guturuka Moses. Ibi bitero biri guturuka mu misozi ya hano muri gihugu cy'u Burundi, kandi bikagaragara yuko n'igihugu cy'u Burundi nacyo ubwacyo cyahiye ubwoba, nubwo ubona yuko kiri gukora ibishoboka byose ngo kizane ihangana cyangwa se ihatana, ariko nacyo ubwacyo urabona yuko gifitiye ubwoba bikomeye cyane uruhande rw'umutwe w'intare za Sarambwe, ukurikije uburyo ki operasiyo zihagaze ku mirongo y'imbere ku rugamba, kandi ukabona yuko ibintu byakomeye cyane uko umunsi ugenda uzaza undi ndetse, kandi niko urugamba rukomeje kugenda ruhindura isura ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi uko umunsi ugenda uzaza undi. Kandi bwana Moses, ibi bishobora no gukorwa bikurikiza uburakari bukomeye cyane intare za Sarambwe zifitiye igisirikare cy'u Burundi, nyuma y'uko n'ubundi guhera ku munsi w'ejo ndetse n'indi minsi yayibanjirije bagerageje kugaba ibitero bakoresheje drone zaturutse ari Bujumbura, ndetse kandi n'abasirikare b'Abarundi bakomeje kwijandika mu bikorwa by'ubunyamaswa biri gukorerwa abaturage batuye mu misozi miremire y'Iminembwe. Yes, no kuvuga ngo nk'uko abantu bari kubivuga, ngira ngo birumvikana ko igihugu cy'u Burundi ari igihugu kitari bworoherwe, kuko mu makuru turimo turagenda twakira nuko rwose ngo ari igihugu kirimo kirakora buri kimwe cyose, by'umwihariko mu bijyanye no kugira ku ntsinzi y'ibikubera hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa, kandi ubu tuvugana Tshisekedi yongeye gusuka abacancuro. Murabizi ko mu minsi yashize yari mu biganiro bikomeye cyane na bamwe mu bacancuro bakomeye b'abablackout. Ubu tuvugana bongeye kuza ari benshi. Nanone kandi igihugu cy'u Burundi reka tunakivemo, kuba cy'ejo kirimo kiraturutse indege ku gihugu mu murwa mukuru hano Bujumbura, bakazikaza kurasa hano muri Kongo mu bice birimo 23. Ntabwo turi bugarukemo, ahubwo tuvugana na 23 yamenye ko yageze ahitwa Kamituga, ni ku birometero bike cyane ugana za Kindu. Urumva yuko rero nyamuneka ibi birimo biragenda biganisha ahirwa Kisangani, Kindu, ndetse kandi ngira ngo mu minsi 2 ishize Mabyangu Mahishi yatangaje ko Kisangani igomba kuvamo ndetse na Uvira. Ibyo rero ni bimwe mu bintu byamaze kugaragaza neza yuko isaha ku isaha dushobora kuza kuvuga ibindi bitandukanye n'ibyo turimo turavuga aka kanya, kuko ku mirongo y'imbere ku rugamba hari kugaragara gukanira hagati ku mpande zombi cyane. Kavimbira kuri uyu muhanda rute nationali 5 uva kuri bishami by'umuhanda uzamuka ujyasikiriba Runingo Sanje ndetse na za Remera, utugaruka kuri bishami by'umuhanda uri mu kaboko k'iburyo uhita werekeza mu bita Katumba, uzamuka werekeza za Kavimbira. Mu ngo uva mu mujya Uvira ujya na Katumba ni ibirometero bike cyane,
kuko uba waciye hano za Kavimbira. Uramutse uri hano Kavimbira biroroshye kuba ufite imbunda zo mu bwoko bwa BM21 BM12 ukarasa mu gihugu cy'u Burundi. Urumva mu gihe mama 23 yaba iri muri uno mujyi wa Uvira biraza kugora cyane igisirikare. Kandi mwumvishe yuko abataraha mu Bwana Moses bigize kuvuga bati mu gihe abaturage baba bakomeje kurenganywa mu mujyi wa Uvira cyangwa n'ahandi hatandukanye cyangwa se na drone zikomeye kugaba ibitero mu misozi ya za Kingwengwe, mu misozi za Mikenke, Rugezi ndetse kandi n'Umurenge, twebwe tuzagaba ibitero kandi nitugaba ibitero biranashoboka yuko twabisanga biri guturuka. Ahandi aha rero niyo mpamvu ubona abarundi bipapye bambaye imbunda zitabaho n'izitabaho. Niyo mpamvu ubona bipapye bambaye za magazine baziziritse no mu maso bitwikiriye. Ndakubwiza ukuri ko ibintu bitoroshye. Arega kandi buri kintu abantu bagomba kumenya, ibitero biri guturuka mu gihugu cy'u Burundi n'ahandi hantu bituruka, kuko ibitero bituruka mu Bujumbura n'ubundi abasirikare benshi zaba FDLR zaba bacancuro zaba drone zo mu bwoko bwa Setmainazifo zo mu bwoko bwa Kamikazi izisukoye 25 byinshi byose biri mu gihugu cy'u Burundi. Biri mu gihugu cy'u Burundi kuko buriya mu masezerano Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ashobora no kuba yaragiranye n'uwitwa Evariste Ndayishimiye harimo yuko ibi bikoresho byinshi n'ibyari bisanzwe biri mu gihugu cy'u Burundi bigomba gukoreshwa byose. Hakaba amasezerano hagati witwa Perezida Evariste Ndayishimiye na Tshisekedi Tshilombo yo kuzasubiza agaciro k'ibyo bikoresho bye, kuko ngo yabonye kuzana ibikoresho bibaza akica se n'andi hatandukanye bimugora cyane. Nuvuga ngo baragenda akagura akongera ibikoresho ku byo afite bya bindi afite bya gisirikare. Ntabwo noneho ibikoresho biri kurwanisha hano mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ibyoherezwaga bivuye Kinshasa. Urumva yuko rero urugamba rusa naho rwamaze n'ubundi gushyirwa mu ngiro n'uwitwa Perezida Evariste Ndayishimiye mu buryo butandukanye n'ubwo buri muntu wese yakwiyumvisha. Ibi rero bivuze gukomera cyane, bivuze gukomera cyane ukurikije imibare y'abasirikare ba FARDC bacumbikiye mu gihugu cy'u Burundi, FDLR zicumbikiye mu gihugu cy'u Burundi, hariya tubona abaturage muri kimwe bigo bya gisirikare za Burundi na za biribuze kuza kuzamanitse kandi biribuze gukomera cyane, aho uyu mutwe uri kuvuga uti Uvira ntiyatunaniye, Uvira iri mu kibaya, Uvira turayitegeye, gutera amakompora atageze no ku makompora 8 abawaze no kwirukanka biyahura mu kiyaga cya Tanganyika n'abarundi biroroshye narazakareba biroroshye cyane. Urumva yuko rero ibintu ntabwo byoroshye Bwana Moses, kandi kurana igisirikare cy'u Burundi cyo biyego bakomeje kugaragaza ko bafite ubushake n'ubundi nta yindi mpamvu no kwereka Evariste Ndayishimiye yuko abashaka kurwana ndetse no guhatana, ariko ntabwo twakwirengagiza yuko abasirikare 1000 abenshi muherezwa muri Uvira bahabwa ngo kurindana ubwango rimwe abe ijisho rya mugenzi we, bitewe n'uko benshi bari gutoroka. Bikurikije amakuru yaboherezwa ku mirongo 2 ku rugamba bikavuga yuko abenshi muri bo banga kuza bakanafungwa. Abasirikare barenga 1650 mu gihugu cy'u Burundi bafunzwe baranze kuza hano mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, babataye mu mbuto. Ibyo byose urumva ni bimwe mu bintu biraza guteza ikibazo. Nuko rero reka uyu mujyi wa Uvira ngira ngo ikintu abantu bagomba kumenya ni umujyi navuga ko kugeza amaginga ya isa dushobora kuza kumva ibindi kuko nk'ubu hari ubusahuzi burimo burakorwa mu mujyi wa Uvira ahantu bita za Kalamabenge, ahantu bita no za Songo, muri ibi bice byo mu nkengero z'umujyi. Icyitwa ngo Wazalendo ngo nyuma yuko zimenya amakuru ko 23 n'ubundi hano hafi ngo isaha ku isaha ngo itegeko niritangwa baraza kwinjira ngo nta kindi kintu kirimo kirabubitse ubusahuzi. Ngabahungu ikintu bita ngo amaduka bari gusabura bijyana mu gihugu cy'u Burundi rwose, ngo barimo barajya gushinga amaduka batuduka rwose ngo y'abanyamurenge hano n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu bwoko bw'abatutsi ngo kuba yifite rwose imisakiri yego kuri Wazalendo ngo barimo barayasahura ku rwego rwo hejuru. Reka rero uyu mujyi wa Uvira yenda tunagira gucangira ngo tunawuvemo, gusa n'ibizabyo ninatwemera tunagize gutya tunabonyemo amakuru, kuko amakuru aba ari menshi turaza kuba tunawugarukamo. Ahubwo unyemereye Bwana Karemba rwose mpite nerekeza muri ibi bice rwose byaminembwe nkubwiye ngo uburyo abaturage bari kwikoma mu gituza bavuga ati MLDP twirwaneho ifatanyije na Salambwe rwose ibintu muri bo murakorana ibikorwa by'inyamibwa, kuko turi kuryama tugahumeka, inka zacu nta kubyuka ngo dusange akaguru barimo barakashika barimo barakarya. Ati ibintu bimeze neza, kampanze ninjiye muri no nkuru uraza guhita yenda dufatanya tuyinjiremo bite twinjye aho za Rugezi n'ubundi na za Mikenke no mu n'ibicere byo bitandukanye. Ni ukuvuga ngo aborozi b'inka urumva
bo mu bwoko bw'abanyamurenge batereye hejuru ngo bahimbaza Imana bavuga bati aleluya amen. Baravuga bati turashimira ubu butegetsi bw'abanyamurenge nyuma y'aho ngo inka zacu ngo zari zimaze igihe hano umurenge mu bice bigiye bitandukanye muri Kivu y'Amajyepfo ngo ziribwa bikomeye hano muri teritwari ya Minembwe. Ni ubutumwa rero aba bango ngo abaturage ngo batanze ngo bakoresheje amashusho ngo bagaragaza utwatsi bari bagiyemo inka zabo ngo z'umurenge rwose ngo nazo zagaragaraga muri aya makuru rero ndetse cyangwa se no muri aya mashusho ngo basobanuye ko ngo bari bamaze icyumweru cyose ngo bafite imihigo mu bice bigiye bitandukanye mu misozi igiye itandukanye inka rwose ngo zari zariwe ngo noneho witwa Jenerali Makanika we rwose ngo yaziryaga akarya n'imbuzi ngo ahitwa za Muhembuzi inka zabo zari zarashize. Makanika ubumva yabyaga gutya akabwira abasoda akavuga ati mugende muzane inka yo kurya bakirukanka bakazana nk'eshanu. Ni ukuvuga rero umwe muri aba batanze ubu butumwa yagize ati aha turi ni Mihanga munsi yo kwa Ilumba, abandi bari ku biraro by'ahitwa za Munywewe ndetse abandi ngo bari hakurya z'ahitwa za Kihahi, abandi ngo bari hirya no hino mu bice byinshi cyane ngo kandi inka zacu zarakize ngo Imana yaradushubije pe. Urumva ubutumwa yatanze. Yakomeje agira ati abasengera igihugu mwishime Imana kuko yakiduhaye yarakiduhaye bidasubirwaho. Amashusho kandi yanerekanye ashyikura utwatsi atwerekana avuga ati ntako Imana itagize mu kudusubiza ubuzima. Umutwe ngo wa MLDP twirwaneho ngo urwanira abanyamurenge ndetse n'abanyekongo ngo barenganwa n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo wafashe ibice wirukanyemo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC FDLR Wazalendo wafashe ibice mu kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2025 ibyo turabizi. Ngo nibwo wahise ukomeza kwigarurira ibirindiro byawo ubohoza ibice birimo Rugezi ndetse n'ibindi bice byinshi birimo Urenge. Ngo ibyo bikaba rero ngo byaratumye abanyamurenge ngo inka zabo zitakiribwa na Wazalendo. Ngo abenshi rero muri twirwaneho ngo bagejeje ngo ikibazo ngo kuri twirwaneho ngo bavuga bati inka z'abaseviye uko bwije nuko bukeye ziragira ziti zaribwa. Ariko ngo rwose mu 2023 girangije irababwira ati mutuze ati twebwe turi gutuza bwana Moses kuko buriya ya misozi itandukanye y'umurenge cyangwa n'imisozi y'Iminembwe cyane cyane harazamaya moto na za Kingwengwe misozi nayo ubona iri mu metero bike y'usatira umujyi wa Uvira yego yamaze gushyitswamo twirwaneho ndetse kandi intare zasarangwe muri rusange. Urabona yuko igihe hari n'ubundi abaturage kurindwa cyangwa se kuba bafite mu ngiro ndetse no mu ntego n'umutwe neza zasarangwe ni ibintu byavuba cyane kandi ni ibintu bifite igisobanuro cyimbitse kandi cyeruye. Yes, birumvikana kabisa. Mupfano ahanga rwose abaturage bari kwikoma mu gituza urumva ibintu ni amahoro kabisa. Ibyo rero nyamuneka muyemerere ariko dika kagato duhite tunareba ku makuru ya politiki ariko amakuru ya politiki katwe tuyaritse ahubwo unyemere duhite tujya mu bice bya za Rugezi na hano za Mikenke ibice n'ubundi by'imirenge isaha ku isaha bikunze kuberamo imiripuko mu rwego rwo hejuru. Bwana Karemba Aimable mu mboni zawe ese urabona ibi bintu biraza gusiga iki kabisa? Iyi mirwano ikomeye cyane ikomeje kuba muri ibi bice urabona ibintu biraza kugenda bite munywanyi? Ruvango muri no misozi y'Imikenke imisozi y'Umurenge ni imisozi ifite ikisobanuro kandi ni imisozi ishakishwa na FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo kuko iyi misozi ya Mikenke ni imisozi strategique yego
impamvu rero imisozi strategique ku ruhande rwa FARDC ndetse kandi ikaba n'imisozi iri strategique ku ruhande rw'intare za Sarambwe ni imisozi bishoboka yuko FARDC kugira ngo ive ku izima ivuga iti turayirekuye ni ibintu bigoranye cyane kuko bikomeje kugenda biba bibi cyane ndetse kandi bikanakomera cyane kuko FARDC iravuga iti twebwe tugomba gukomeza kugaba ibitero ku mbaraga zose twakoresha drone za CH4 cya kamikaze twakoresha Sukhoi 25 ariko bikavugwa yuko ubu bigoranye cyane ku ruhande rw'uko FARDC ishobora kuba yakongera kugaba ibitero ikoresheje Sukhoi 25 ndetse na drone za CH4 muri biriya bice hakurikijwe amakuru y'ibiri kugaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba y'ukuntu M23 imisozi y'urugezi ndetse n'imikenke yamaze kwashyitsanga ikoranabuhanga ridasanzwe ryitwa Firstware Anti-Missile System rigamije kurwanya bikomeye cyane ibitero by'ikoranabuhanga bishobora kuba ryagabwa n'igisirikare cya FARDC n'abafatanyabikorwa babo. Ibintu hano ntabwo byoroshye kuko abaturage rwose bari muri ibi bice bya za Minembwe nyamuneka rwose ndabona ikijyanye no kuba rwose bari tayari gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo amahoro n'umutekano hano biboneke. Ndabona rwose ibyo byamaze gufata indi ntera muri rusange, ngira ngo nawe wahoze ubibona barimo bararwana kabisa bakora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo amahoro n'umutekano muri biriya bice bize kuboneka mu buryo navuga ko bukomeye cyane. Tukiri muri ibi bice rero ndagira ngo umubwire ese ku ruhande rw'abaturage ubundi hano mu mikenke ya za Rugezi ubu ntabwo bari kwikoma mu gituza dore yuko umurenge hose nabonye rwose ibintu bimeze neza. Ku ruhande rw'abaturage batuye hariya muri ya misozi ntabwo bari kwikoma mu gatuza kuko gutabarwa n'ibyo basengera dore ko ari n'abahanga mu gusenga nibyo basenga basaba Imana ati Imana dutabare rwose dufashe urebe yuko wadukiza abafatanyabikorwa ba FARDC rero yuko wadufasha ukadukiza FARDC. Ku ruhande rw'abaturage bahariye rwose za Rugezi ndetse n'imikenke bo barakikomanga mu gatuza bavuga bati rwose intare za Sarambwe muragahoraho bavuga bati rwose twigwaneho mwazi igihe mwaje kudutabara. Urabona yuko rwose ku ruhande rw'abaturage bahariyeho barakishimiye kandi baracyagaragaza imbamutima zabo zishingiye ku gaciro ndetse n'imbaraga zigaragaza n'umutwe w'intare za Sarambwe ndetse kandi n'uruhande rw'imbaraga bari kugenda bagaragaza mu bice byinshi bitandukanye dore yuko bababwira yuko Sud Kivu yose igomba kuba tombe ndetse kandi byanashoboka cyane naho ibitero biri guturuka bakabyisangirayo. Nyemerera gato mpite ninjira muri no mukwabo by'umwihariko ukomeje kugenda uko hano mu mujyi wa Goma. Abantu bari hano za 34 region militaire, abantu bari hano za Sebekandosh, abantu bari za Kakatini, abantu bari hano mu Bireri, abantu bari hano muri ibice byo kuri katedrali y'abakatolika nyamuneka mu kintu bita umukwabo, abantu bari hano muri Burupoma Karisimbi ngo rwose ngo bari kurara bumva ibyitwa bya Nyamugigima bamwe bakanavuga bati birashoboka noneho kuba igisirikare cy'aba 23 gishobora kuba ngo cyamaze kugera gute ngo cyamaze kwinjira indani ya ndani kwa ndani. Amakuru rero namaze gucakira ngo nuko ngo ababarirwa muri 15 ku munsi w'ejo bahari hafashwe icuma ariko rwose burano masaha mu gitondo rwose tugeze avuga yuko rwose mu masaha ya kare cyane ubahari abandi bafashwe mutango abagera kuri 15 ngo bamaze byibura kugira gute gufatwa. Mutango rero uwo mukwabu wakozwe guhera ku munsi w'ejo mu gitondo cyo ku itariki 26 ubwo ni mu minsi itambutse ukorerwa rero mu duce turimo Kasika. Agace ka Kasika wari wakageramo? Agace ka Kasika rwose ni agace navuga yuko karimo abaturage bagira n'urukundo rwose ndabashimira ba Theogene Imana ishimwe, ndabashimira Bangirukiza Venusti tuziranye bato muri biriya bice bagerageza no kudusharinga ku makuru n'igihe tutariyo. Yego mupfango rero amakuru atuka muri twa duce avuga yuko ngo bafashwe ngo barimo abagabo n'abasore ngo barimo n'umupasiteri ubwo nabacakiye ku munsi w'ejo ndetse ngabandi ngo bakaba ari abantu bagiye batandukanye
ariko ngo barimo n'abari barabayeho bazarendo ndetse na za FDL ngo mu duce neza neza rero wafatiyemo ngo harimo nk'agace ka Murege aka gace ngira ngo na kamwe mu duce rwose nakunze no kujya njyamo hariya cyane harimo agace hano ka Katindo hano muri groupe Makarisimbi neza neza ucucumuka rwose hano mu misozi hano za Katindo urimo usa nk'ugabaza Sebe Kandosho ngo naho hari abagize gutya baracakirwa ngo hari n'abo bakwiye kuri Entre President hariya rwose kuri 30 region militaire abo bose bageze gutya barafatwa umukwabo rero ngo uyu mukwabo ngo urimo urakorwa ngo mu bihe bitandukanye ngo ntabwo wari umukwabo ngo barimo barakora uyu munsi ngo ejo hagara ngo ni umukwabo urimo urakorwa mu bihe bitandukanye ngo uyu mukwabo rero ukaba urimo urakorwa mu rwego rwo kugira ngo isuku n'isukura mu bice by'umujyi wa Goma rikomeze ubwo numva muri make nibwo y'ubwa buryo nyine bwo kugira ngo rwose nyamuneka abaturage bari mu bice by'umujyi wa Goma badakomeza kugira gute gukomeza guhangayika cyangwa se guhura n'akaga gakomeye cyane iyi nkuru rero uze kunyemerera nkomozi no ku nkuru y'uwitwa Vitali Kamere ariko Monisco ariko ibya Monisco ndaje tubigerereho ahubwo ngo umugabo ngo bita Vitali Kamere murabizi ko yahoze ari umwe mu bagabo bayoboye inteko nshinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhera mu ntangiriro z'umwaka ushize akaba yarasimbuwe rero kuri uyu mwanya yahise agenera ubutumwa rero bukomeye uwamusimbuye yahise amugenera ubutumwa rwose abushyikiriza perezida by'umwihariko ubu butumwa rero uwitwa Vitali Kamere ngo yabutanze ku munsi wo ku itariki 25 ubwo rwose ngo yerekanaga ububasha yaherekanyaga ububasha n'uwamusimbuye by'agateganyo bwana Jean Claude Chilubayi bwana Jean Claude Chilubayi mu butumwa rero ngo yamugeneye ngo yamusabye kuyobora neza inteko nshinga amategeko kandi akazarangwa no gushyigikira perezida Tshisekedi no gushyigikira inyungu z'abanyagihugu mwumva uyu Jean Claude rero Chilubayi ngo niwe wari vice perezida wa Vitali Kamere muri uyu mwanya w'inteko nshinga amategeko biranazwi ko rwose ngo atarakeneye yuko Kamere ngo yeguzwe nk'uko amakuru amuturukaho ndetse n'abari hafi y'aba bagabo bivuga yamushimiye uburyo bakoranye neza ndetse anamubwira ko yizeye ko bazakomeza gukorana neza ngo kuko amuziho ubunararibonye ndetse no kuyobora inteko nshinga amategeko neza uyu Jean Claude rero Chilubayi atorewe kuyobora inteko nshinga amategeko y'iki gihugu by'agateganyo nyuma y'uko Vitali Kamere wari uyoboye yeguye ni mu gihe yashyizweho igitutu n'abadepite ahanini bo mu ishyaka rya UTBS kugira ngo yegure n'ishyaka rya Tshisekedi. Iyi baruwa rero Vitali Kamere yatanze y'urwegure bwe yayitanze by'umwihariko haciye iminsi rwose yanasobanuye ko yeguye ku bushake ze bw'impamvu ze bwite ariko bizwi ngo n'abadepite banditse inyandiko zimutakariza icyizere ngo bamushinza irimo konyereza imari y'inteko ndetse no kurangwa n'imiyoborere mibi. Ibi rero ngo nibyo byatumye umugabo nyamuneka agira gutya avuga ati nyamuneka noneho igihe kirageze kugira ngo ngengire ntiyegurire nimba abagabo bari kuvuga ati amafaranga ndayahiye kandi koko nawe bari kudahikinye se amafaranga yo kuri ubutaka wazahikinye yayo ntayo wasaze ara ni mu kigega cyayo ni muri minere ni muri zahabu urumva se bagora kujya ntabwo bibaho kandi n'ubundi n'abandi vuga wangira nibuza nka meya wenda w'akarere kamwe hariya cyangwa se akangira na guverineri nk'icyumweru kimwe nanjye nakwikoreramo da waba wakize azagiye kwiyamamaza ntabwo bakwemerera ntabwo banyemerera hariya ntabwo bakwemerera. Ni ukuvuga ngo andi makuru adasanzwe tugezeho tukavuga tuti nawe turaza kuyabagezaho n'ingabo z'umutwe udasanzwe w'umuryango w'abibumbye ziri mu butumwa bw'amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FIBA zahawe undi muyobozi mushya ngira ngo ibi ni bimwe mu bintu bimaze iminsi bivugwa ndetse ngo ugiye kuzana izindi ngamba zidasanzwe ngo bitandukanye n'uwari uriho
ni ukuvuga ngo rero uyu musirikare mukuru agaragara ni umunyatanzaniya rwose, ni umunyatanzaniya yagiranye rero n'ikiganiro n'itangazamakuru hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aribwira yuko ngo aje muri iki gihugu muri misiyo yo gushakira amahoro cyangwa se abanyekongo amahoro n'umutekano. Mbere na mbere nari narengana tugiye ibintu mu misi koko imyaka imaze irenga 20 uyu mugabo niwe uje kurangiza ibyananiranye hano. Biragoranye cyane. Ibi bintu rwose ntibigoranye, biragoranye pe. Ni ukuvuga ngo rero uyu mugabo yagize icyo bivugaho nyine, ngo yagize ati ngo nka komanda mushya ngo bivuze ingufu nshya, ngo ningiye butumwa bushya, ngo kandi ngo niteguye gukora inshingano nguzanye nk'uko bikwiye. Yakomeje agira ati mu nshingano dufite harimo kurinda abaturage no gukorana ubushake